Navuga ko umwuka ntago ari mubi yaba muri staff technique yaba ari ku bakinnyi urabona ko twese turanyotewe turabizi neza yuko tukeneye insinzi hashize igihe kirekire cyane tutabona insinzi so urumva ko ibyo turo turakora byose tuba turakora ariko tunasenga Imana kugira ngo duhereze insinzi kuko turayikumbuye cyane kurusha abandi bose mu by'ukuri ibyo uvuze ni ukuri ntago ari umusaruro mwiza nta n'uwawishimira ariko buriya umusaruro w'ikipe urategurwa nago umusaruro umupira w'amaguru ari ibintu biza bigeta byikubitaho ngaho ni ibintu utegura ngira ngo nimba uzi parcours yanjye aho nagiye nshya hose n'igihe naziye hano ushobora kureba ko mu by'ukuri harimo difference ikomeye kugeza kuri umunota umuntu wese ureba match yacu même si tu encaisses ariko tubona des occasions imbere y'izamu tushokora occasion enye eshanu imbere y'izamu ariko kubera ya experience utsinda igitego ntago ari ikintu cyoroshye bisaba kuba ufite umutima ukomeye kwa kugera imbere y'izamu ukamenya icyo gukora nicyo kibazo dufite ni nacyo gikomeye cyane kiri hano muri espoir ntago dukeneye ama element arenze mbonye ama element ane atatu meza surtout mu secteur offensif habona umuntu umwe muri axe centrale ekipe yasubira ku murongo ubundi sinibaza ko hari umutoza ushobora gusinya contrat de performance kumpa match ebyiri cyangwa eshatu iyo ni contrat de performance ubushize muri contrat d'objectif njye mfite contrat itandukanye n'ibyo njyewe bashobora kuvuga cyangwa bashobora kunyandikira njye ntekereza ko cy'ingenzi ubu ngubu natekerezaho cyane ni uburyo nta nubwo ntekereza ibyo gutandukana nabo kuko njyewe nshobora kuva hano nkajya n'ahandi nshobora gutoza abana nshobora gutoza indi kipe byose birashoboka si byo ariko icyo ndekereza ubu ngubu njyewe ni iki ndatekereza ese ni gute nava mu rugo nimba bibaye ngombwa ko mva mu rugo byibuze nsize amanota icyo nicyo kiri mu mutwe wanjye ibindi byo kuvuga ngo bazanyirukana bataza nta mutoza utirukanwa twe nk'ubuyobozi bw'ikipe ibyo dusabwa byose twarabikoze ikipe mu by'ukuri umuntu aba kwira harindi muka ariko iyo tuganira na staff technique batubwira ko icyizere kigihari so twerewe nk'ubuyobozi ibyo dusabwa byose turabikora abakinnyi babayeho neza muri conditions zimeze neza bahemberwa igihe premier yoneye ku gihe so nge ndumva ku ruhande rwacu ntacyo tudakora ngo ikipe imererwe neza ubundi niyo tuganira umutoza atubwira ko afite ikibazo muri ringe d'attaque rwose dushaka kumuha abakinnyi batatu n'ubu hari abakinnyi babiri b'abanyamahanga bari mu mwigeragezwa ahangaha hari n'abandi dutegereje bazava hanze muri abo bakinnyi bose uzashakamo abakinnyi batatu bafite ubushobozi buhambaye ku buryo bagira icyo bahindura mu ikipe murakoze simpamya ndashidikanya ko wenda espoir koko iri mu bibazo bibi iri mu bihe bibi tuziranyeho twese ariko tukongera tukanabihuza na realite y'umupira w'amaguru kuba ukurikira buriya muri siporo hari igihe ubyuka uyu munsi bikanga hari n'igihe ubyuka uyu munsi bikemera ibyo kandi ntago ari ku makipe gusa no ku bakinnyi hari igihe umukinnyi aba ari mu bihe byiza muri kondisiyo nziza ariko mu kindi gihe nta n'icyamubayeho kindi kidasanzwe ukajya kubona ukabona biranze rero natwe ngira ngo espoir ni ekipe y'ubukombe kandi imaze igihe muri divizio y'umupira w'amaguru mu Rwanda kandi ni na ekipi ikomeye ariko muri uyu mwaka muri iyi sezo nk'uko ubivuze turi ku mwanya mubi aho twavuga ko turi mu myanya ibiri ya nyuma dukurikiwe na Marine ngira ngo wenda tunafashe n'urundi rugero na Marine nayo ntiyigeze iba mu bihe bibi nk'ibyirimo ngira ngo Marine nayo ni ekipe amakipe yose yajyaga guhura nayo akikanga ndetse kimwe na Espoir ariko uyu mwaka biragaragara ko iyi sezo ntago iri kuduhira rero uko byamera kose nta kabura imvano cyangwa se ikintu cyose kiba kiriho kubw'impamvu zacyo
ngira ngo ekipe twubatse ekipe nkuko bisanzwe navuga ko nta nigishya cyangwa se nta nindi mpamvu yari ikomeye cyane ariko biranga nyine rizirita zikanga zikaba mbi natwe nubwo buryo tubibona bwo nta mukinnyi cyangwa umukozi wa sport ushobora kumva ataka ikibazo kijyanye n'ubukererwe bw'umushahara cyangwa n'imibereho icyo ngicyo ni kimwe komite nayo twarayubatse komite nayo irakorana neza ahubwo ikibazo ni rezilita nyine mbi zituruka mu kibuga ku buryo muri analize nk'uko warubisabye cyangwa se uko tubibona ikibazo kigaragara cyane hano mu kibuga kurenza mu buyobozi kuko bigaragaye ko akarere hari byo tudakora cyangwa komite hari kidakora bishobora kuba intandaro y'umusaruro mukeye ugaragara ariko mu bigaragara byo twebwe ibyacu turabikora ahubwo ikibazo kindi kigaragara hano mu kibuga uko byamera kose iyo umuntu atsikiye cyangwa yari mu bihe bibi ntago aba yicaye abatekereza uburyo yava muri ibyo bihe bibi cyane cyane biragaragara ko harimo n'utukosa wenda ntavuze turi tekinike twagaragaye mu bijyanye n'amasezerano amwe namwe yagiye akorwa ubu ngubu baba bakinnyi cyangwa se abatoza bagenderaho adahereza urwuho cyangwa se ku buryo gufata ibyemezo runaka bigoranye rero hari byo tugiye guhindura hari byo tugiye guhindura kuko byo noneho biragaragara ko amategeko n'amabwiriza bitatugonga dukurikije uko za kontra zihagaze hari byinshi turi kuganira na komite ndetse natwe nk'uyo nk'akarere tukunganira komite kugira ngo nayigere kuri wa musaruro wayo